mutugirira imijinya rimwe na rimwe mukumva yuko kugira ngo amahoro ahinde ari uko twanapfa yego niyo mpamvu kugira ngo mubone umuntu utazabavugaho mwagombaga kuza mugategura ikibuga mukavuga ko Pasteur Juste atagomba kurenza 45 adapfuye ubwo ndavuga iminsi mukavuga ko kubera ibigambo yego ize kera avuga hano kuri YouTube agomba kutarenza ukwezi adasaze kandi yambaye ubusa ariko ndi kubona rimwe mwasaze mwe muri gufatira abagore babandi mu bihuru ari ya murumi ariko abantu ko turi kureba iyo video ino video nkuko muri kuyibona nago muri kubona uyu mukobwa aturutse none se murabona basi ari sateruru uyu mwana mubonye uyu mwana muruma nimbwa ubwo yenda yari yaryamye ya murumi yari kumukubita akimuruma ubwo nabwo yari yamukubita nago yari kumusiga ngaze aze koga ahubwo ndibaza nanone jewa mu buryo mbibona mukafatira abana b'abakobwa mu bihuru ndi kubona rimwe mwapfuye bari kubazanira amaraso yanyu aho kugira ngo muyemere munashimire n'Imana muyihakane ndabona rimwe mwapfuye ikibazo nuko mwapfuye muhagaze byibura niyo muza gupfa mukaba muri mu bituro uyu munsi hari ibintu tuba tutari kwicuza nubwo hafashwe umwana w'umukobwa akaba ari nawe ugezwe mu nkiko ndetse akanakatirwa n'uyu muntu wafashwe wafashe video nawe yarakwiriye gukurikirana kuko iyi si comedy iyi video yafashwe nande wamugana none se reka nkubaza ibi bintu bikomeje kugenda bifata indi ntera kwica kano kana kugira ngo abone ko wenda intego yayigezeho ariko si inyungu ziri hezo gukamera ubona umuntu arimo aricwa aka kageni ubushize ku mbuga nkoranyambaga naho byarabaye ku musore wo mu gihugu cyanze niba ari Amerika niba ari Uburayi wari uri gukubita mushiki we kuriya abandi bari gukamera kugeza ubwo yena no kumutera icyuma mugirira nabi umwana w'umukobwa arataka nibyari nzamara imirimo wamaye ngo nsezere ku isi Yes, reka tubasuze cyane kandi tubifurize ibihe byiza. N'umugisha mwinshi kubarekana no turi bazima kuko hari benshi bitakunze bisanze bari mu bitaro. Abandi bisanga bari mu kaga gakomeye ariko muri isi niko bigenda. Amwe baba bishimye abandi bababaye, abamwe barapfa abandi bakavuka. Niko mu isi byestaye. Nta kundi. Ngimisi tugezemo ngo niyo kuramukwa. Ezekiel yasashimye. Yesa himbaza kuramukwa uzi cyaricyo kuramukwa kumukwe eh ndabizi njya mbyumva sindi umunyarwanda se kuramukwa nuko bimba bimeza bite ndi umunyarwanda nta byinshi nshaka kubivugaho kuko ntabwo ari cyo kinzanye ariko subundi reka nkubaze po twavutse batubwira imperuka turinze tugezana n'uyu munsi bakivuga imperuka ari nabo nabonye muri ADPR bavuze ngo ni igihe cy'imperuka ngo abantu ngo tugomba ngo kuba maso kurushaho bari babitewe n'iki ubundi urinda kubera maso imperuka wabereye maso ubugingo bwawe n'ubuzima bwawe ko n'ubundi twambaye umubiri uzapfa udatura ku isakaramata imperuka ya mbere y'umuntu ni urupfu
imirimo yose wakoze ukiri muzima ipfundikirwa n'urupfu hanyuma yuko umaze gupfa nta yindi mirimo yiyongeraho ubuzabazwa ibyo wakoze ukiri mu buzima none icyo mbaza abantu ikibazo cyakabaye imperuka cyangwa ikibazo cyakabaye uko nitwaye nkiri muri ubu buzima hanyuma nkisanga ntahe nago rero ibyo ngibyo nge wari byo ndebaho ndi umukirisitu nzahora ndiwe mu minsi yose ngeze kugupfa yego nini isanga mu ntege nke nzemera intege nke zanjye kuko naruta batubanjirije bazisanzemo yego ntabwo naruta Aburahamu wisanze yasinziririye ku gicaniro yego inkongoro zikarya igitambo yego yego ntabwo naruta Dawidi yego warangajwe n'ikibero cy'umugore akisanga ikibero kimukururiye mu busambanye yego yego se ahubwo hanyuma y'uburangare bwanjye nizihe ngamba mfite ntangazwa cyane n'umuntu yego ukangurwa n'akantu kabaye ku isi ugasanga umuntu ngo kuko ngo yumvise ngo Iran yarashe muri Israheli ugasanga ngategereje kwihana ariko yumvise amakuru yuko rwa rusengero rw'i Yerusalemu ruturikijwe ngo kuko ngo bimwe ngibyo ngari bimwe mu bimenyetso by'imperuka ubundi washatse ubugingo utagendeye ku bimenyetso urarwana n'iki utagendeye ku bimenyetso Ezekiyeli ukiraho ngaho narindimo ndeba ka video ahangaha mbona ni video umukozi wo mu rugo akubita umwana yamubyinage yamwishura upfurubi sinzi niba n'uno mwana arabaye kandi wigeze ukabona ira video narayibonye kandi nagerageje no kuyikurikirana nk'umuntu ufite YouTube channel buriya nubona ikintu uzanakomeza ukurikirane umenye ngo kiri kuva hehe cyabereye he cyabereye he yego kirashaka kwigisha iki yego cyangwa se kirashaka kuvuga iki yego iriya ni video abantu bakomeje kugenda bavugaho mu buryo butandukanye ariko batazi ngo naha cyangwa naha yego ariko nge nkurikije uburyo nayumvise no mu bushakashatsi nakoresheje nabonye ariyo mu gihugu cy'u Burundi aravuga ni mu Rwanda abandi Burundi abandi Bugande mu Rwanda ntabwo kiriya kintu cyahaba ngo habe hashize hafi umwaka iriya ni video ije hashize umwaka biriya bibaye ekada bacumvise nageze ngo ni yavu dekada umwaka ahubwo hafi ibiri ese uriya yari mama we cyangwa se yari umukozi nyirize na bundi uriya ntiyari umukozi yari nyina wabo ni nyina wabo avukana na mama wa kariya kana wamenye makuse y'uburyo kariya kana yo icyo kaziraga mu byukuri reka mbanze ngaye abantu bagira imijinya nkiriya y'imirandura nzuzi kuburyo ari umujinya ushobora kugusunikira yego kwica umuntu noneho kwica n'umuntu mutari bubashe kuba mwakirana ngo murwane urabona uriya n'umwana w'igitamba mbuga nakana gato cyane mu buryo iyi video igaragara yego bigaragara ko uyu mwana w'umukobwa yari ari maroga ushobora kuba yari ari muri dushe cyangwa yari ari kogera kwibuye yego ku mbuga hanze none hakana urabona ko kakamba kambye kakaza kakicara hehe mu muryango ariko kakananirwa kujya hanze kubera ko uri kubona ibintu bijyanye n'ibitonyanga by'imvura
uyu mukobwa rero reba ukuntu aje aje atungurwa nuko uyu mwana amusanze mu muryango ariko mu buryo bugaragara biragaragara yuko uyu mwana uyu mukobwa yagiye koga asize uyu mwana aryamye ahubwo uyu mwana arakangutse yego abura umuntu aza kamba kamba aza gushaka umuntu birangira kicaye hariya karira mu buryo mukubita rero urabona akamukubita kubera ko atunguwe nuko yari amusize aryamye agatungurwa no gusanga uyu muntu yabyutse mu buryo rero ari kumukubita nk'umuntu utari gucyaha uyu mwana ubwo ari kumukubita nk'ugambire n'ubundi kwica uyu mwana ubona uburyo mubyinagiye kabisa agakubita rero none se hari umuntu uri mu Burundi mwabashije kuvugana amakuru ndi kuguha banza uyumve uko ndi kuyaguha kuko ubu tuvugana nyuma y'iminsi itatu kino gikorwa kigayitse kibaye umwana yagejejwe kwa muganga ahita yitaba Imana yahise apfa yarapfuye uyu mwana w'umukobwa yaje gufatwa abazwa ibyo yakoze yiregura avuga ngo uyu mwana yari yamurumye ariko abantu ko turi kureba iyo ino video nk'uko muri kuyibona nago muri kubona aho uyu mukobwa aturutse none se murabona basi ahise aterura uyu mwana mubonye uyu mwana muruma n'imbwa ubwo yenda yari yaryamye yamurumye yari kumukubita akimuruma ubwo nabwo yari yamukubita nago yari kumusiga ngaze aze koga ahubwo ndibaza nanone jyewe mu buryo mbibona nubwo hafashwe uyu mwana w'umukobwa akaba ari nawe ugezwa mu nkiko ndetse akanakatirwa n'uyu muntu wafashe video nawe yarakwiriye gukurikirana kuko iyi si komedi iyi video yafashwe nande wamugana none se reka nkubaze ibi bintu bikomeje kugenda bifata indi ntera kandi nitutabyamagana tuzisanga rimwe na rimwe tugiye tuburiramo n'abana bacu iyo video ni byiza ko yarafashwe ahubwo umuntu wayifashe ndibaza nta mbaraga yari afite zahangana n'uyu mwana w'umukobwa ku buryo yahagarika gufata video agatabara kano kana ntigatuma uyu mwicanyi akambura ubuzima wenda ni kamera ya nyirurugo yari irimo ibifata oya iyi nzu uburyo igaragara nta kamera ihari ntabwo ari inzu yesitawemo amakamera icya kabiri uburyo iyi video yafashwe igaragara ntabwo ari video yafashwe na kamera ni video bigaragara ko yafashwe na telefone twati ishobora kuba ari gatushi cyangwa se ari twa dutekino tumwe tumeze nka za karasharamye za tachi ese ze kimundi reka nkubaze ubwo abaye ari nk'undi muturanyi wabifatiye mu ntanze z'urugo ari guhengeza agakubitaho kamera ubundi urumva ariko wagera atarangije guhondagura yahisemo kumufata akavideo ni umufatanyacyaha kuko ari uwakameye ari n'uwakubise bose ni bamwe jyewe nka Ezekiyeli sinakamera mbona umuntu ari kwicwa bishobora kuvuga kuba byari byarapanze atabonye inzira se reka nkubwire arimo ahengereza hano niba ari umuturanyi niba ari iki ari umuturanyi wakameye yari yarashakishije uburyo uyu mwana yakwicwa yarabuze uburyo buke yakwicwamo ashobora kuba rero hari ibiguzi yahaye uno mwana w'umukobwa uyu mwana w'umukobwa akica ahubwo agafata kano ka video mu rwego rwo kugira ngo arebe uburyo ari kwica kano kana kugira ngo abone ko wenda intego ye yayigezeho ariko si inyungu ziri he zo gukamera ubona umuntu arimo aricwa aka kageni ubushize ku mbuga nkoranyambaga naho byarabaye ku musore wo mu gihugu cyo hanze niba ari Amerika niba ari Uburayi
wari uri gukubita mushiki wa kuriya abandi bari gukamera kugeza ubwo yena no kumutera icyuma mugirira nabo umwana w'umukobwa arataka ibyo byose birareberwa abantu dukwiriye kwisubiraho aho kugira ngo tubone igikorwa cyo kugirira nabi bagenzi bacu kiri kuba ngo twe dufate amatelefoni dukamere twakagombye gutabara cyane ko uri kugirira uyu muntu nabi rimwe na rimwe ushobora gusanga unamurusha n'imbaraga kaba warwanira uyu mwana inyigisho turi guha abantu nizo kurebera mu gihe igikorwa cyo kugirira nabi umuntu kiri kuba mu gihe umuntu ari kwicundi turebere ese ari we byabayeho wowe wakameraga abaye ari umwana wawe uri kwicwa wabona umutima wo gukamera ndakurahiye uko rero wowe utabona umutima wo gukamera ni nakutaga kwiriye gukamera ahubwo wari ukwiriye gutabara ibironda bifata nk'ibintu bigomba kwigisha imitima y'abadukurikiye yego kugira ngo be gusabikwa n'imitima y'ubugome ndetse ivanze n'ubujiji kuko hanyuma yuko yakameye video ntabwo yakijije umwana ishwe kereka yaba video yari ikeneye kugira ngo umwana ibe yamukize ntuze kuyifata ngo uraza ngo nikize ibite kiri buze kugaragaza uburyo umwana yishwe birakuraho yuko uyu mwana ari bupfe wapi wanayimanika mu ntanzi z'urugo ukajya gutabara iri gukamera Ezekieli reka twihanganisha abarundi njyewe nihanganishije umuryango buriya mwana urabizi neza ko yahise apfa njye uwampaye amakuru yambwiye ko akana kamaze iminsi itatu kagahita gapfa kukubonye uburyo yamukubise n'ubundi yamukubise ashaka kumwica nawe ureba uburyo yakubise umugongo undi nizere ko leta y'Uburundi yamukatiye igihano ahubwo bene nkurira ntabakwire no gukatirwa ikindi uriya abagomba gushyirwa njye niko mbyumva abagomba gushyirwa aho yashyize umuziranenge nk'uriya niba apfuye nawe agapfa kuri njyewe niko nabyumva kuko ni nako bibiliya ivuga wicishije inkota nawe yicishwa indi ariko Yesu yaje ari umunyembabazi nese bene nk'uriya ubundi kumufunga byo biratanga iki hari ibyo ngibyo nihakabaye noneho nyine reka twemere ko umuntu afunze cy'urupfu muri Afurika cyavuye bitanze iki hari ikiguzi cyangwa indishyi yakababara uyu muryango wiciwe uhawe inshwi ese urumva undi hari umumaro nta n'umumaro nizi kumufunga ejo ntazafungurwa cyangwa akanagwa muri gereza ariko nawe abyumva hari ubwicanyi bw'indengakamere njyewe ndeba hari gereza umwihariko bayimubikemo ntacyo njyewe hari ubwicanyi bw'indengakamere ndeba nkabona uwabukoze ntakwiriye kuba yabarizwa mu bazima hari gereza umwihariko bamubikemo bigatanga irihe somo se kuri we ntekereza kuko ntekereza ko niba ari ugufunga umuntu uyu muntu yagakwiriye gufungwa hanyuma agakatirwa igihano hanyuma akazasubizwa muri sosiyete bikagaragara yuko yikosoye ndatekereza ko buriya bene nk'uriya ari jyewe yabikoreye ari umwana wanjye yabikoreye yego ibyo by'imbabazi byaza nyuma kuko ndi umuntu ntabwo wakuri kumubabarira kubera iyo ujya kunkora mu nda se urankorera iki mu nda uwo wanjye ufashe ugahonyanga gutyo ubugabo ugakubita umugongo ukavuna ese wowe ucitse hari icyo bitwaye ntacyo bitwaye rwose none rero uwo ni umwuka mubi w'abadayimoni na za karande ziba zarateye abantu zo gukora amaraso ntabwo mbyishimiye
nta nubwo nabiha gaciro nabyambura gaciro ahubwo ngomba kubiha agaciro nkabyereka abantu kugira ngo bitubere isomo kugira ngo n'abandi bose bafite inzanga mu mutima babyumve bareke babumve ko ibyo bintu ari bibi rero akana kitabye imana nkuko umugizi wa nabi yabishakaga imana ikomeze igayiruka karuhukire mu mahoro yego ariko bibera inyigisho twebwe twabibonye ndetse dusigaye tubikuremo isomo yego amakuru nge namenye nuko yari uwa mukuru wiwe uriya mwana yari uwa mukuru we yari uwa mukuru we bamwe bavugaga ko ari abakari umukozi wo mu rugo ariko ngo yari uwa mukuru we byaba atari ko kuri akaba yari umukozi nzi ko ari umukozi kuko abakozi nabonye muri no mwisi nabo bafite satani bamwe n'abamwe nyine byaba atari nabyo akaba ari umukozi byaba birimo biragenda byambura abakozi kubagirira icyizere yego cyaba byatuma abakozi batakaza icyizere kandi ushobora no kwisanga juste ikibazo batiri yashizemo umuriro urumva ushobora no kwisanga natwe dukoresha abakozi dushobora kubigiramo uburangare ndetse tukanabigiramo amakosa by'umwihariko tukagira uruhare rwo gutera abakozi imijinya y'uburandura nzuzi ariko uwo mukozi wawe nta kibazo umwana amufata neza icya mbere cy'ingenzi ni ukumenya itariki uyu mukozi ahemberwaho ukamwishyura neza ukamwishyura neza nta mananiza kuko yaragukoreye reka tubwiye n'abamabuja ngo bajya bakoresha abakozi ngo bajya kubahemba niba bahembe ngo bakarenzaho iminsi nujya kuzana ubwo bugoryi menya ko utari kugirira nabi umukozi ahubwo uri kwigirira nabi wowe yes uzabyemera umunsi yagiye kukugurira za kiyoda cyangwa bya sumu ya panya akabigutegurira ku meza iyi bugande ariho byabayeho ejo bundi iwanjye ari mu gipangu mu minsi yashize hari umukozi wari uberewemo amafaranga agera mu 190 ari yo kweza abahemba nk'ibihumbi nka 15 yego noneho we yaragiye agura bya sumu ya panya imiti y'imbeba ni ibintu byabaye ati nkabibahasha nawe yabibahaye yaragiye abicunda mu gicupa cy'amazi ahubwo abari we ubinywa abari ubyinywe yego kubera iki agahinda simbizi none amaze kubigotomera turi mu bantu twamususa amata tugira gute duhamagara mbirasi irazira mutwara kubwa amahirwe ntiyapfa ngaho umbwira rero yaza kuba atarabwirijwe kubyinywera akabihereza bashebuja bakaba rero babinywa cyangwa akabihereza abana ubufatanya cyaha bwa mbere bwari ubwo abanze kumuhemba kugeza ubwo ageze mu 190 ibihumbi ko ari byishira rero natwe dukoresha abakozi cyangwa se dufata abandi bantu tukabasigira abana bacu dukwire kugira ubwenge tukamenya n'uburyo tubafata uri kumva yego kuko umuntu satani yamukoreramo akamukoresha ibidakorwa yego ugasanga ni ikibazo gikomeye na muntu numwe ushobora kugirira umwana imbabazi kuvuga ngo yari yahuye atari nyina wamwibyariye icyo cy'abantu mu kimenye kuvuga ngo yari yahuye cyane rwose kuko ni umunyarwanda yaciye umugani haravuga ngo urusha nyina w'umwana imbabazi yo abashaka kumurya none se leta nta kintu zakoze yakoze kuri uwo mwana avuganirwe bamwe n'indishyi z'akababaro none se nkuriya uko wamubonye urabona afite izihe ndishyi z'akababaro hari icyo ubona afite uburyo umureba muri video ari gukubita umukozi wo mu rugo sura muri hishiki oya ndavuga uwo wiyahuye uwo wiyahuye ze ko twamuvuye nyine tukamusuka amata tukamuhereza amazi tukagira gute bakamwishyura amafaranga bakamujyana umuha amafaranga ye ndetse barenze yarishyuye ibyo gusa ariko ni biragayitse nyine gukoresha umuntu n'umuhembe aba bantu bakoresha akazi nabo bazi ko bagira izi ngeso ugasanga barengejeho iminsi nigeze hari uwo twaganiriye igihe kimwe arambwira ngo ngo impamvu barenzaho iminsi akesha
ngo koro kugira ngo nuramukugiye ngo iyo misi uyibasegiremo nayo yose ubwo uramutse ushatse kugenda ni wabona kugenda uko bayakurimo urakomeza ukabakorera nyine ari gihe uzarogereta rero ibugande niba ariyo myumvire wibigira ko uwo muntu murusha ubwenge hari gihe uzarogereta ibugande ari ahantu bya njye bahari ahantu nakoze urakanyibukije bampemberaga ukwezi gushize yego uya narahageze nkora amezi abiri bampemba kumwe wanyumvise yego ukundi gusigaramo none ukwezi kwashira bakampemba kwa kundi kwari kuri mukundi kugasigaramo kugaheramo ngiye kuhava ntabwo bampembye na n'uyu munsi nago barampemba uri muri icyo zase ubungu bashobora no kwifuza kunyishyura ntuyemere sina na yemere ubwo we yasigaranye ikintu ku mutima ko yanguye ngo nabakire uwababona bahinda mu mamodoka ariko no mutumukijije n'utwange natwo turimo ndabizi murananankurikira wumve ko ngukome ubunyanga mugayo bwa kandi ngo nabakiri sito usibye ko umusaza yitahiye umusaza nari nshinzwe gufasha yari itaye imana imuhira uwiko ridashira umuvugaga gute naramurwazaga kuko namufashaga buri kimwe cyose kumukarabya muri za 2010 ndumva ariho n'ubu 2025 byanjye barabimereraniye ibaza umuntu kandi wozaga umusaza ushaka yego ukamwambika cyane rwose mbese muri za 2015 na gatandatu gutyo yego rero rwose aba bamabuja bihangane aba boss bihangane umuntu ufite umukozi akoresha ntugakoresha umukozi wumve yuko utazamwishyura kandi bahemberwa igihe muhembera igihe yego ketse ari wikwisaba ati nyumbikira kandi wibuka yuko utamubyaye nta mpamvu zo kumushyiraho amategeko aremereye ariko ngo wayine nuko akenshi baba baravukiye mu miryango ngo n'ukuntu bikoresha babimena ngo baka ngo baka ngo nibabishyure no bakabakata oya baba baranavukiye no mu miryango yabateye ihungabana ryinshi urumva umuntu afite igikomere cy'ubukene afite igikomere cy'uko mu muryango atigeze aryifiriti atigeze yambara neza afite ihungabana ry'uko iwabo baburaye urajya kumutura ibibazo n'ibindi umutu kumutoteza yego harya uwo muntu niyegurwa n'umujinya agakora ibikorwa bitari byiza uzanezerwa awe kabisa kabisa uzatakarizamo umwana udafite imbaraga bari wubigenderamo shura kuba umutura umujinya w'umugabo wawe ibyo bikorwa bihagarike mumenye uko mukwiriye gufata abakozi cyangwa abandi bantu babafatira abana banyu murakoze Ezekiel twihuse angira ngo ari bagenzi bawe cyangwa se bene so muri Kristo Yesu bakomeje gutukisha izina ry'Imana aho usanga ngo bamwe muri mwe araho bari kugenda bazanira abana muba mwarabye ariko ni munabemere bimeze bita makuru wamenye kuri nibishaka Theogene umuntu uzanira umwana nibishaka Theogene ngo arere icya mbere manje kumubwira ko ubwe nta bwenge afite nta murose ndabizi icya kabiri umuntu wemera akamwambarira ubusa injiji ni uwemeye kwambarira ubusa uwo muntu niyo mpamvu nahura n'ingaruka zo gukuramo imbwa yiruka nkwiriye kumubwira akabyihanganira ubundi tubwizanyije ukuri kuba jye ndi umuhanuzi ukambwira uburwayi bwawe
wenda ukambwira ko urwaye imyanya y'ibanga yego kukubwira ngo humiriza ukureme imyenda wahumura amaso ugasanga nambaye ubusa ibice byanjye by'ibanga nibyo biganza ngiye kukurambikaho ubundi ubwo ntabwo wumva ko tayari wahuye na daimoni yiyambitse uruhu rw'intama enda bafite imiti abatera bakahita basinzira ahuye n'umuzimu ruto yarafite uhuye n'umusambanyi ukurusha gusambana sibyo numvise story yura mukobwa we ano hari umugabo juste guno hano humbye ezekiye komeza witambutsa tambutsa hano ntabwo ubona ko twibereye mu kazi cara hari utuze cyangwa umanuka utahe yongera ndamukubita ko niyongera juste ndamukubita aratambagira umva nyine ezekiye yaravuze ngo ibi bintu by'ubusambanye nabyo abyaba bahanuzi basambanya abana bakoga ngo bagiye kubasengera juste yaravuze ngo agiye gukina mu filime muri no mizi ngo kandi tubikina mu filime ngo ni wazahinduka umusambanyi mu yorore ngo ni uzayikina ibyo nago bindeba no burenganzira bwe ntacyo birwaye ariko icyo nshaka kubwira aba bantu si rimwe si kabiri twagaragaye hano kuri YouTube twababwira ibintu bakatubwira ngo na matiku yego tukababwira ko hari abanywa za muriture na za mukubita umwice na za nyirantare bakavanga ibyo bintu byo kuvugavugana kwanyu yego muzana matiku murabona abantu tuzakizwa ryari yego nyamara uguhagaze imbere akubwiriza kureka inzoga niwe kazizi niwe kazizi wowe uri kunuka ko ndi kukubwira za kazizi nyamara nuri kunshimira ibyo bikorwa by'ubutwari ndi gukora uyu munsi ngatangazwa no kugaruka umbwira ngo runaka yagufatiye mu ishyamba yaguteye inda yanyanduje ubwandu yanteye imitezi ndetse n'ibindi nyamara twe tugaruka tukavuga izi nkuru nitwe turi kwitwa abagome nitwe turi kwitwa ba dayimoni kandi tuvuga ibyatuma mwitondera kwirukanka inyuma y'ibyo mubona inyuma y'ibyo tubabuza biranyorohera kuba nabwira juste kuko ari inshuti yanjye akanshakira abakomisiyoneri baza kumpamya ko nabasengeye yego kandi mwebwe mudukurikira mugahita mwemera ko ndi iki ndi umunyabitangaza yego alo hello nago wumva ko ari intego yatumye n'umajisite baza kumpamya niyo mpamvu muzazana ayo mabuno yanyu mukaza mwirirwa muyakaraga imbere y'abagabo bataye ingo zabo mukibwira yuko batabatikura ngo bababenure banza ukore jyewe uyu mugabo nabazaniye inkuru yiwe yuko atabana n'umugore we ndumva uwo mugore jyewe na juste n'uwitwa papa bitangaza twagiye kumwisurira yego tubazaniye iyo nkuru aho kugira ngo bakore research ngo bamenye yuko ayo makuru ariyo cyangwa badusabe kubijyanirayo bahise batera hejuru ngo ni amashyari yanyu yo kurwanya iki umuhanuzi mbabaze
ubu hakagombye kuba hari umuntu utunguwe n'uyu mwuka w'ubusambanyi uri kumuvugwaho kandi byaravuzwe bihagije byaravuzwe bihagije hari njye w'ikiganiro nigeze kwiyumvira aravuga ngo ko munshinja gusambana ubundi muragira ngo sinsambane aravuga arihamya aravuga ngo igituma njyewe nsambana ndagifite icya mbere nta mugore mfite ungenzura inzu nyibamo njyenyine impamvu zo gusambana zose zirahari ben uwo muntu uracyamwiruka inyuma ngo ni umuhanuzi ahubwo nakataraza azakazana nakataraza akazaza kuri we gute umuntu bamubabwiraho amakuru y'umwana wo muri 18 turi kugendana yego bakababwira amakuru y'uwirwamagana yateye inda ntarera umwana bakababwira amakuru yabo yataye za murambi ya gatenga ntarere hano kuri media bakaza bakababwira amakuru y'uburyo yihakanye umugore we kuri gereza bakababwira uburyo yihakanye mukuru we uyu munsi wa none mukaba muri gutungurwa n'umukobwa umuzaniye umwana mutekereza yuko adafite ibyara nunanirwa rero kwirinda bene ibyo birura umunsi cyagutemye ntuzaza uvuga ngo wariwe n'ikirura yego hari igitumye ndi kuri iyi mihanda ya YouTube hari igitumye mudutera amabuye ntiduhanguke yego hari igitumye Imana ihadutungira hari n'icyatumye abadayimoni na shitani n'abakorera shitani mutugirira imijinya rimwe na rimwe mukumva yuko kugira ngo amahoro ahinde ari uko twanapfa yego niyo mpamvu kugira ngo mubone umuntu utazabavugaho mwagombaga kuza mugategura ikibuga mukavuga ko Pasteur Justin atagomba kurenza 45 adapfuye ubwo ndavuga iminsi mukavuga ko kubera ibigambo yego ize kera avuga hano kuri YouTube agomba kutarenza ukwezi adasaze kandi yambaye ubusa ariko ndi kuba na rimwe mwasaze mwe muri gufatira abagore babandi mu bihuru mugafatira abana b'abakobwa mu bihuru ndi kuba na rimwe mwapfuye bari kubazanira amaraso yanyu aho kugira ngo muyemere munashimire n'Imana muyihakane ndabona ari mwe mwapfuye ikibazo nuko mwapfuye muhagaze byibura niyo muza gupfa mukaba muri mu bituro uyu munsi hari ibintu tuba tutari kwicuza yego ariko kuko mwapfuye muhagaze muhagara abo mwaryamanye nabo kuko nabo wundi reka nkubwire ingaruka eshatu zo kurya zo kwisanga wasambanye n'umupfu ingaruka ya mbere ubyuka nawe wapfuye kubera ko abagenda ari umupfu nawe ubu uri umupfu niyo mpamvu igihe kigeze ukora ibikorwa umuntu akibaza uyu ni umuntu ni umupfu nk'uyu mwana w'umukobwa kuza kuvuga ngo runaka yamfashe gutya angenza gutya aransambanye tubyarana umwana hanyuma mu gihe kizaza uzaza kurushya abahanuzi ngo nitugusengere ngo Imana iguhe umugabo twaramaze kumenya yuko aho ufatiwe ari naho wenderwa ubwo si uwo musore uzaza kukurambagiza wenderwa mu gihuru ukenderwa mu byumba by'amasengesho ukenderwa mu misozi
Ezeki ariko numva uyu mukobwa waba umurenganyije nawe kuko ko yarazi ko ahuye n'Imana asanga yibesha asanga ahuye na Satani nuko mujya mukomeza muhure na za daimoni ngo n'Imana mwahuye nazo kubera kurumva bafite n'imiti babatera Satani nabwo yigeze amanuka mwijura ari umukara eh na n'uyu munsi aracyari marayika w'umucyo eh ibiro mwirirwa mwigira ngo babasengere ubundi urinda wishyushya mutwe ngo nibagusengere wakuye igituma wakuye urusika rutuma umutima utagirana ubusabane n'Imana nawe ukiga kwisengera ndagira ngo tubwire ubundi aba bakobwa cyangwa se abagore bazamenya gute cyangwa se bazabwirwa n'iki abahanuzi abaribo mbere uko gusenye uzabwirwa n'iki kari ibigo ryise bidashaka kujya mu mwuka ngo bisenge bifate ibihe byo gusenga urumva bazamenya abahanuzi bukura gute wundi kaho bapfiriye ari ukwirwa birukanka inyuma y'abahanuzi aya ngo ayini bihari none ngo baranahuhagira aho bapfiriye ni ukwirwa birukanka kubitangaza aho gushaka nyiri igitangaza barashaka ibitangaza naho ngo bapfiriye urumva hari irindi yerekwa ry'umwuka bakeneye aya ndi yerekwa ry'umwuka Daimoni yirukanwa n'ibintu bibiri. Kwiyiriza ubusa bigeretseho no gusenga. Yego. Mu yandi magambo kwiyiriza ubusa gusa ntago ari byo byirukana daimoni. Ahubwo ngo ushyizeho no gusenga. Yee. Wanyumvise? Ushyizeho no gusenga. Ubigeretseho. Kwiyiriza ubusa no gusenga nibyo byirukana yo daimoni. Abantu babifitemo izindi kamere n'indi myuka yo kutumva rimwe na rimwe bakibwira yuko abo biruka inyuma ari ba marayika yego abo birirwa bikurura mu ngo zabo ari ba marayika mufite n'uburyo mwiyambitse mwirirwa muteza marari ibitsina gabo Ntwari je nigeze kuzamuka umusozi. Uyu nguyu wabanguka ngo utabare. Yego. Niba ari umukobwa. Yambaye akajipo. Gasabagiye kagera hano ruguru y'amavi. Arimo arazamuka uko yunamye. Ikibuno kikagaragara. Umutwe urimo uraramya Imana. Ikibuno kikaramya Satani hepfo. Ngaho mbwira umuhanuzi cyangwa umunyamasengesho uri kuguturuka inyuma ibyo ari kubona kandi ngo agiye gusenga ku musozi hari ubwo nimuhurira hejuru akakubwira ati ukamubwira ati mukozi w'Imana numvise uzamura isengesho ndashaka uzajya usengera ubundi nimwumva akaba basambanya namwe muba mwaje kubarambagiriza ku misozi abaje kubateza amarari gute ngiye nk'umuhanuzi nkubwira ngo kuramo imyenda ngo ngusengere nawe ugahuruturamo imyenda wa mugani ubuze uruvu iyo myenda uyihurutuyemo kugira ngo hasengwe cyangwa uyihurutuyemo nyine kugira ngo usambanye ibaze kuba uri umurokore wagiye gusenga ugatahana sidukuye mu masengesho. Amasengesho akagutera sida. Ubwo se ubwo nta masengesho amuteye sida cyangwa yishyiriye daimoni ahubwo imutera sida. Uzi impamvu ibyo ngibyo byanduye se? Nuko usenga utazi ubusenga nyakuri. Urashaka gusenga Imana ya Ezekiyeli? Urashaka gusenga Imana ya Tewojeni? Urashaka gusenga Imana ya Noheri wowe ntayo ugira muhagara rero abana b'abahungu baba benure cyane ko imvugo zaba ari ukubenura ni ukubenura jyewe nemera yuko intege nkeya zishobora kubaho ari nayo mpamvu Pawulo
yavuze ngo se dukora ibyaha ubuntu busage reka mba reka ngusomere ijambo ry'Imana bifashisha iyo bagiye kuba benura jise ndi basomere oya ushaze nusha kuri vuge kugira ngo abantu bavumbure bino bisamba ibyo ari byo irya mbere riri muri mu bakorinto ba mbere ibice 7 umurongo w'9 haravuze ngo ariko niba badashobora kwirinda barongorane kuko ibyiza ari uko ari ukurongorana kuruta gushyuha ahangahita hagukubitisha noneho iyo utangiye kuzana za sababu ahita kunaga mu gitabo cy'Abaheburayo akakubwira ngo kurongorana kubahwe na bose kandi kuryamana kw'abarongoranye kwe kugira ukwanduza iyo utangiye kuzana ibintu bya atari uri umukobwa utarahura n'umugabo wenda uri kurambagizwa uri gusengana n'umusore wenda ugiye uri kukurambagiza yafashwe n'imyuka mibi yo kugusaba iyo utangiye kuzana za sababu ahita akubwira muri rino jambo riri muri Ezekiyeli ibice 23 murongo wa 3 aho havuze ngo maze basambanira muri Egiputa basambana bakiri inkumi aha niho amabere yabo yakora yakabakabwaga amabere y'ubwari bwabo bakayakorakora aya ibi byigisha uko ari bitatu yabigusekuye musozanya ewana akurindagiza urumva ngusomeye na mirongo ariko singusomeye ubanza wavugaga iki bishoje bivuga iki agahita akurindagiriza mwanga mu Baheburayo nasomye b nasomye a sorry ariko b sinayisomye rero bene data nimushaka mwemere ko tuba ibyo tubabwira biri ukuri ari byo birimo umuti ubakiza nubwo usharira cyangwa urura ari kurakiza rero nimutabyemera icyo nshimira Imana ntabwo ingaruka zijya zibura ingaruka ntizibura ntibwo tuzajya tubabona Imana ishimwe ko YouTube iriho izazibanikira murakoze nicyo nivugiraga yego Ezekiyeli tuvuye ngo twihuse urabona hari amakuru ari kugenda agaragara aha wenda turaza kunyarukira kwitwa Pasteur Mutesi biravuga ko akomeje kuba yakwandarika ndetse no kwambika ubusa Pastor Claude ndetse na bagenzi ubwo nawe urimo mu kuba ngo hari amafaranga ashobora kuba yarohejwe n'umugabo Rusagara uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugira ngo mubashe kuba mwamwanika ayo makuru ukimara kuyumva wayakiriye gute hanyuma se umugore wa Rusagara twohereje amafaranga kugira ngo twanike Mutesi kugira ngo madamu Rusagara asubirane Rusagara icyo kintu nagira ngo gisesengureho mbwire reka nkubwire ngira ko byari bya ninge yaro bikomye yego icyambere madamu wa Rusagara simuze nkuko na Rusagara mbere yuko atabaruka tari umuzi ntari imuzi twavuganiye kuri telefone ya Pastor Mutesi yego ariko Pastor Mutesi Rusagara kiriho ari mu bantu
ibi bintu rero urumva ko Pasteur Claude nawe byakomeje bizura umugara we agira ati yewe ntabwo ibi nabyemera sinakwemera guceceka Mutesi naracecetse kugira ngo nta bwenge mfite akomeza kwataka Mutesi cyane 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 kuko twese hano kuri YouTube ducuruza ibyo kuvuga yego ntekereza ko na Mutesi yabivuze kugira ngo acuruze ngo mwari amafaranga arenga miliyoni n'igice yewe reka nkubwire niba twara ari amafaranga arenga miliyoni n'igice banzureke Naje starimo. Banyumvise po. Mhm. Na dukubite shatu. Mhm. Akube kabira yo baduhaye. Neye. Banyumvise? Neye umuvugire. Nawe tuze tumuvugire. Eh. Wo niba rika byumva. Mhm. Na dukubite shatu aruta yo baduhaye. Mhm. Ubwa rero ko tudahita twihindukiza. Mhm. None se ubuko dufite amakuru yuko. Mhm. Yabonye inkuru. Mhm. Zuwe impanuro yakoze agahita mutumaho umuntu ati hagarika zino nkuru zo kumvugaho ati hari n'ukuntu ndi bubigenze ibyo byabaye ryareze ki kanse mbatema mbatemos kambatemo karihe temo dutemo twa akoreka nkihure nzakabata mu butaha Kangareke nzakubata mu buta. Fita makuru y'umuntu w'umugabo. Yego. Yahamagaye kubera ko umuntu w'umugabo yarari maravugira Mutesi. Aramuhamagara mutuma kuwe impanuro. Urakoze cyane. Yabinyemereye record iri ko. Nari kodira. Umuntu w'umugabo. None se yatwemereye ko ibyo byabaye. Yabafite record kandi record nje yabitwemereye iriho. Yabafite record ya madame wa Rusagara byibura avuga ati rega wikwirushya narabahaye. Akasamutwe. Ngo ayishyire hanze. Muziranenge ntiyavuga. None se kankubaze mubyeyi Mutesi. Uvuga ko Claude yakwatse kuri uncece. Hanyuma ari ahantu mwagombaga kujya wewe wari wishyuwa ngahe kugira ngo uvuge ibyo ngibyo. Ya korode ayo bamuguriye kanzu oya uko biri kose yo bivuza kugira ngo ashyire korode hasi ariko ubwo nawe hari umuntu wari wamuguriye atuvuge korode gutya ubwo nibi inkuru tuba dukora gutya reka twisoreze ariko ikingenzi nuko madame wa Rusagara nta mwanya afite wo kwa amafaranga ze kiyeri ngo avuge kuri Mutesi je brand yangiri hejuru ya Mutesi urumva akomeye mu bupasteri kuri imihanda ndakomeye ubwo rero ntago nakongera gufata umwanya wo kuvuga kuri Mutesi ko yabonye atavugwa akere gituma avuga avugwa kandi agomba gushyira meza kiyeri juste korode kwazi ko tudaceceka Ugoronje mbagira inama ariko nani ubwo nacecega ko mfite brand yangi icuruza gute umuntu zari bumvuga ngo nange ngo nceceke gute uri buvuga ngo nari amafaranga yo kukuvuga kandi nani igiceri ahubwo tuzi ka iyuzi yuko abantu bakuvuga ariko babishyura amafaranga abaga bakuvugira ahubwo ni wowe ububishyura yego ubuze yahakana ubuse noneho yahita hakana katare wakoresheje camarade ngo nashyire iryo jwi hanze ubuze yahakana katare wakoresheje rayira Ubuze yahakana. None mfite ijwi. Aha. Ndarifite. Muzambwire mbatemo. Bane bamera umugisha. Oya kutari kinyo se. Tuzajya tuvuga. Ugura nabeshe. Ugura abeshe n'we ntibari cyaje byihorera. Aha. Nanyiririjwe abyumvise akumva ko ndifite wenda yabavu yabahinda umushyitsi akavuga ati eh. Mayinga baramfite se tagufite da. Sinjya mvuga ikintu mbeshye. Naryo fite ubwo tari kintu. Ndabizi ntuje uraza. Twamenye ubwenge. Nkabirize. Oya ntaryo. Eze cyane ndagukabije nkabikabije. Uza kintu wiri kintu ariko mana. Nkabikabije. Oya narabeshye ntaryo afite. Umva mbatemo. Ejo nari nakurikiye ikiganiro cyo. Ndasoresa. Ntaryo mfite njewe. Nge naryo mfite. Ndabashimye ibiganiro byacu nakagaruka. Yesu aguha umugisha Ezekiel ariko rero none amakuru mfite nuko ushagwa nakaga ku mpamvu z'uko dore nguyu yashe ushagwa nakaga gakomeye ku mpamvu z'uko
ngo uri muvugira ADEPR ngo none yakoze ikintu kiza kandi abandi babirwanyije none sibyo niba ADEPR nabonye yakoze ikintu kiza kubera iki ntare buvuge neza ndahura ndaba ntarahuye nakaga mvuga ibibi ubu mpure nakaga nshima ibyiza ADEPR yagezeho kandi barwanyaga abagore none ukaba wabahaye ijambo byamaze nagiye sawa